muhaye ikaze nanone kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kudukora like, abakora comments, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri n'inkunga ikomeye mama muduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose. Mwakora like nta kintu byabatwara, mwakora subscribe niba muri bashyashya, mwakora comments mukaduha ibitekerezo kandi mubasha no gusangiza ibi byigisho abo mubona byafasha. Reka dukomeze iki cyigisho cyiza. Ibimenyetso bitanu byerekana ko umugabo cyangwa se umukunzi wawe agikunda ex we. Buriya hari igihe abantu bakundana bagatandukana. Nyamara abantu bakundanye igihe kinini bakagira ibintu badahuza bagatandukana. Urukundo ntabwo rupfa kugenda gutyo. Ni gakeya rwose umuntu atandukana n'uwo bakundanaga ngo rwose agende urukundo rutagihari. Keretse ba bantu bamaranye imyaka umuntu urukundo rwaraguye hasi burundu. Ariko hari igihe umuntu urukundo rwe rugwa hasi burundu ariko wa wundi wamukomeretsaga we urukundo rukageraho rukaza kuko atakibona wa muntu. Rero nubona uri kumwe n'umugabo umusore mu rukundo ugasanga arimo arakora kimwe muri ibi bintu uko ari bitanu, menya ngo aracyafite umutima kuri ex wiwe. Rero badamu bakobwa mugira ubwenge, umemenye ko n'umwitwara ku bagabo nk'aba ngaba. Ikintu cya mbere, niba umugabo atinyuka akakuvugisha nabi, nabwo akuvugisha neza, nabwo akuvugisha kubashye, nabwo akuvugisha ibihe byinshi n'amaranga mutima babifitemo, ahubwo igihe cyose abavuga nabi. Impamvu avuga nabi nuko ex we atigeze amuvamo. Buriya umuntu wigeze ex akimurimo ni gakeya uwazanye mu buzima bwe biryoha. Mwitonde abantu mujya mu buzima bafite ba ex. Mwitonde, iki ni ikintu gikomeye cyane. Ikintu cya kabiri, umugabo cyangwa se umusore igihe cyose muvugana akunda kuzamura ijwi akakureba mu maso kandi agakomeza kubwira nabi. Niba ari ibitutsi akomeza kubwira mu maso agutukagura, kandi noneho ukamureba ufite amarira mu maso cyangwa se ufite ubwoba ariko ntagira ikintu bimubwira agakomeza karushaho. Biravuze ngo nta kintu uvuze mu buzima bwe, ahubwo aracyatekereza kuri ex wiwe. Hari n'igihe umuntu aza mu buzima bw'undi akicuza cyatumye amuzana akavuga ati uyu ex wanjye ngerageza kumukurikira. Rero iyo yicuza nabwo gufata neza, nabwo aguha amaranga mutima wifuza, ahubwo akuha ibintu byose abikujugunyira akubwira nabi. Nibwo waba urimo kumwereka yuko ubabaye nta kintu babimubwiye. Ikintu cya gatatu, igihe cyose uzabona umugabo akubwira nabi ukarira nagira ikintu bimubwira agakomeza akakubwira nabi, ni ukubera iki? Ni ukubera ko nta rukundo agufitiye. Buriya ni gakeya uzabona umuntu arira ngo unanirwe kugira amarangamutima. Emosiyo nawe ziraza kenshi, umuntu iyo arira ababaye nawe ziragufata ukabasha kurira. Ariko nubona urimo kurira umugabo agaseka cyangwa se yabona urimo kurira akakomeza gutukagura ibitutsi byinshi, menya ngo ni uko uri mu buzima bw'utakabaye uburimo, ahubwo ex wiwe aracyamurya ku mutima. Badamu mwitonde. Ikintu cya kane rero, niba ugira ikibazo icyo ari cyo cyose wabwira umugabo akakwihorera akakureba nabi cyangwa se mo kimwe agaceceka kigendera nagira ikintu akubwira, nabashe no kubona yuko ufite ikibazo runaka ngo abe yanagufata aguhobere cyangwa se akwiyegameze, ni ukuvuga ngo nta kintu uvuze mu buzima bwe, ni ukuvuga ngo ex wiwe aracyahari. Bagore bakobwa murimo mujya mu buzima bw'abagabo n'abasore bafite ba ex, mwitondere bino bintu. Ikintu cya gatanu, igihe werekana urukundo mugabo ukerekana urukundo gusa ari uko muri mu buriri, ikindi gihe cyose ukaba uri igica cya micaca, ukaba uri umugabo mubi uvuga nabi ureba nabi umenagura ibintu ukubitagura ibintu. Rero impamvu nago kuba mujya mu mabanga rwa rukundo ahubwo n'umubiri ukoresha. Rero
bagore mwitondere abagabo bafite aba ex umu ex ni gacya ava mu buzima bw'umugabo runaka rero niba uzi neza ko afite ex ibintu nubibona kandi ukaba winjiye mu buzima bwe ubizi yuko amufite nagira ngo witegure ko bizakubaho cyangwa se uhagarare rusubira inyuma hakiri kare kwirinda biruta kwivuza ni gakeya umugabo wari ufite ex we yakundaga abasha kumureka ni nayo mpamvu igihe kimwe mubana mu rugo wamara kugera mu rugo rwiwe ukabona buri joro barimo baratelefonana ukabona barimo barajya gusurana ukabona umugore aramujara musuye cyawe na waragiye barahurira hanahana bakajya gusohoka bagahura bagaseka ibyo bintu bizakubabaza kandi ni gake uzakomeza kubyihanganira rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye na mugabo numwe ubaho ubasha gukunda umugore yazanye ngo abashe kumufata nabi ngo abashe kutuma arira umuhanga umwe yaravuze ngo umugabo uzi ubwenge arongora umugore akunda ariko ufite ubwenge kurushaho akunda umugore yarongoye rero nubona mugabo utarimo kubahiriza inshingano nk'umugabo mu rukundo ukica amaranga mutima y'umugore ingaruka zizaza uzazirengere rero buriya mugabo rero iki kintu ugomba kukimenya uyu mugore yaguhisemo kuruta abandi bagabo na nubwuzi umubare w'abagabo yaretse kubera wowe ariko nta kintu bikubwira uramubabaza buri munsi uramukomeretsa ikintu kibabaje nuko igihe uzabasha kumenya yuko umugore yaguhisemo kurusha abandi azaba yaragiye rero uramenye uzasimbuza umugore wawe ex wawe ariko nibimurambira bikamukomeretsa kananirwa kwihangana akagusiga nawe azahitaba ex kandi ubwo umuntu wese witwa ngo ni ex akunda gukundwa umuntu amenya agaciro k'umuntu batakiri kumwe niyo mpamvu rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye umugore waguhisemo mufate neza umuzamurire byiyumviro yifuza kuba muri kumwe mukina museka ariko ikibabaje umwanya musekamo umwanya mukinamo nakajojo bako mu nyanja ugeranyije n'umwanya muhura mukocorana umubwira nawe mutu kumusuzugura umugaragariza ko nani kintu amaze rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza muramenye hato umugore atazagucika ngo urimo uratekereza aba ex bawe ex ni ex ibaze n'impamvu ari ex nyine nuko mureka ubundi ukakunda uwo nguwo ufite kuko nubundi uwo mu ex wawe aba yaragiye umureba ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yacyo muri comments niba uri mushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe byabyicaho kwana namwe no kumwe na Edo Hotel w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye bye.